Reka nizere yuko umeze neza wowe wamaze gukora subscribe kuri Sano Empire, nawe utari wabasha kubikora ariko ukaba ugiye kubikora nawe bikugendekere gutyo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane ko barasize support yawe ya subscribe kuri Sano Empire. Abasanzwe bamenyere Sano Empire tubagezaho amakuru agiye atandukanye, haba mu buzima busanzwe, muri politike, muri showbiz ndetse n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Ni kuri iyo mpamvu rero twanyarukiye mu mutekano wo mu muhanda ndetse no gutwara abantu n'ibintu. Ibyo ngibyo rero tukaba tugiye kubigarukaho ku bw'inkuru ikomeje kugenda izenguruka ku ma social medias ndetse n'ibitangazamakuru byinshi bya hano byo mu Rwanda. Wakwibaza ngo se iyi nkuru ni inkuru bwoko ki, imeze ute? Nk'uko wabisomye kuri title, naho umupolisi yahagaritse umumotari agahita ahinduka ikiyoka kinini cyane. Abo bari basanzwe bakorana n'uno mumotari byabatunguye ndetse abandi bagira ubwoba bwinshi cyane. Bamwe batangira kuvuga yuko rwose uyu mumotari atari umuntu, ahubwo yari umudayimoni wakoraga akazi k'ubumotari. Ngayo nguko rero, mbere yuko tubaramburira inkuru ko bimeze, reka nkwibutse wowe utari wabasha gukora subscribe, kora subscribe nurangiza ukande no kuri iyo nzogera notification kugira ngo tuzajye twibanira mu nkuru zigiye zitandukanye Sano Empire iba yiyemeje kugenda ikugezaho umunsi ku munsi. Kuri iki cyumweru ahagana mu masaa moya za mu gitondo nibwo iyi nkuru yabashije kuba yaboneka ku mbuga nkoranyambaga, harimo ibitangazamakuru bigiye bikomeye hano mu Rwanda, aho byagarutse kuri ino nkuru y'uno mumotari ndetse wahagaritswe n'umupolisi. Nyuma yo guhagarikwa n'umupolisi akaza guhindukamo ikiyoka kinini cyane, byatunguye benshi ndetse abantu benshi bakaba bakomeje kugenda bibaza kuri uno mumotari, ndetse bakaba bari kwibaza niba uyu mumotari bari basanzwe ukora ikimotari, niba abantu bari babizi yuko ibi bintu bibaho cyangwa se yarasanzwe n'ubundi abikora. Byatunguye abantu babiri bishaga amaso, ariko benshi bagiye batangaza kuri byinshi kuri uno mumotari ni abakora umurimo nk'uwe, kuko bari basangiye umurimo ndetse bahuriraga n'ahantu henshi bakaganira. Uyu mumotari bavuga yuko witwaga Jean Bosco watahaga mu bice bya za Gahanga, aho yari asanzwe akora uno murimo w'ubumotari, yari amazemo imyaka 3, ndetse abantu benshi bari bazi yuko uyu mumotari ari umuntu mwiza kuko yacaga make kurenza abandi, bikabatungura bakibaza aho yungukira bikabacanga. Ariko abandi nabo bakagenda bavuga yuko, cyane cyane mu bagenzi bakundaga kuvuga yuko uyu rwose uno mumotari iyo yabatwaraga, iyo yabagezagayo, hari ibyo bamubonagaho ugasanga birabatunguye. Hari aho umuturage umwe, umugenzi umwe yavuze ngo yaramutwaye ageze imbere asanga umutwe wiwe akuyemo kasike asanga ni nk'uw'ihene. Biramutera ubwoba, biramucanga, ariko kubera ubwoba yahise yirukanka ndetse agenda atanamwishyuye. Muri uko kugenda atamwishyuye ntabwo yigeze amukurikirana, yakase moto yiwe arongera aragaruka. Ibyo rero nibyo abantu bakomeje kugenda bavuga kuri uwo mumotari ndetse na byinshi bigiye bitandukanye, ariko ibyatunguye abantu benshi ni ukuntu umumotari yamuhagaritse, akimara kumuhagarika agahinduka ikiyoka kinini, ari na polisi ikagira ubwoba igasa nk'iyegereyeyo, ariko mu nyuma icyo kiyoka kirabura kuko na moto iyo yari yabuze mbere. Bitungura benshi ndetse bivugisha benshi. Ngayo nguko rero, reka ngusabe gukora subscribe wowe utari wabasha gukora subscribe, kandi no kuri iyo nzogera notification kugira ngo tuzajye twibanira mu nkuru zigiye zitandukanye Sano Empire iba yiyemeje kugenda ikugezaho umunsi ku munsi.